thinking? Ibirari by'ubutegetsi. Spy is a criminal. To be an spy is very bad. Nous étions étrangers à cette dette. Nous ne pouvons donc pas la payer. Itabi byo tugatangira ku boycotta producer wa France muri East Africa. Scorsi decenni l'Iraq ha patito i disastri delle guerre e il flagello del terrorismo e conflitti settari spesso basati ntabwo Kiliziya Gatolika mu kinyejana cya 21 ifite aho ihuriye n'ubuhangange yagize mu binyejana bindi byabanje nko mu cya 14 aho papa ubwe yarahagarariye Imana mu isi byemerwa bityo na bose naho Kiliziya yayoboraga igahwana n'ubukristo bwabwo mu isi hagira n'ugira ibindi avuga kuri ubwo bukristo bitandukanye n'ibyo yo yigisha uwagacibwa umutwe ako kanya niyo yari nyiri ubukristo ari umwihariko wayo wanagira ahubwo ngo niyo yabwihimbiye ibyo ni bya kera rero ubu ngubu Kiliziya Gatolika ni idini imwe ya Gikristo nk'uko hari n'andi menshi n'ubwo ku rundi ruhande hariho miliyaridi imwe na miliyoni 300 z'abakristo Gatolika mu isi ariko nanone abakristo bose muri rusange bateranirijwe hamwe n'abandi bose bo mu yandi madini barasaga miliyari 2 na miliyoni 300 tugendeye mu mibare yo mu 2015 kuko rero imyaka ishira nta buzari ubwari bwo bwose Kiliziya Gatolika gifite ku bukristo ibikorwa bitandukanye byafatwa nk'aho ari nayo igomba kuburengera rimwe na rimwe binyujijwe no mu ntambara nka kera cyangwa se nanone kugira ubwo bukristo nk'ukwemera kwayo irinze ubwayo ngo abafite aho batandukanira nayo ubwo ngubwo baba bayobe abandi babe bakwicwa cyangwa bahigwe nk'abagomeye Imana koko maze papa na wavuga irya nyuma ku bukristo bwose na kiriziya igenera abami n'abategetsi ibyo bakora nuko bategeka abaturage muri politiki z'ibibera aho babarizwa kera byari uko ngo kuri iyi kiriziya ibyo byose rero ubu ngubu ni byatambutse byinshi binavaho binasubirwamo ahubwo cyane ni ibyo mu binyejana byahise nubwo nanone ku rundi ruhande ubuhangange bw'ikiriziya yarambanye ubutunzi budasanzwe iryo numwe hariko ukwemera kwa Gikristo yanacuruje bitahita bivaho nkubwo yacaga abantu amafaranga n'imitungo itabarika ngo ibafashe kutazarimbuka mu masakaramentu n'indurugensiya ngo zatumaga ibihano by'ibyaha byakoroshywa cyangwa se bikanavanwaho yewe n'abapfuye bakaba bavanwa mu purigatori aho baba baherereye mu bihe by'imibabaro ngo igomba kubakesha ibyaha bikaba byavanwaho mbere yo kwerekeza mu ijuru inyigisho nk'izo ubwazo mu binyejana bya kera zahahamuye abakristo bitavugwa ku buryo banabyishyurira ubu n'ubwoba busa n'ubutakiriho niyo ibyo byose byakomeza kwigishwa uko nyagasani umwe kirizimwe ukwemera kumwe batisimimwe imana imwe nindayo mubyeyi n'ubuhangange bwayo Kiliziya Gatolika nanone ku rundi ruhande butahise buhanagurika uvanyeho n'ibindi byose iracyanacigatiye n'igice kitari gito cy'ubutunzi bw'isi n'ijambo ry'uburemere mu bice bitandukanye ishoboye no kuba byakorwa mu ibanga cyangwa mu buryo bweruye n'ubundi tabura kugira ibyo yahindura cyangwa yanakwadukana muri politiki zijyana n'ibibera mu bice bitandukanye by'isi nyamara uko byamera kose nanone ntabwo bukiri ubuhangange n'ijambo nk'ibyo byose byariho kera kuri iyi kiliziya byaratambutse n'ibyo mu binyejana nyine byahise muri Afrika ho nyamara bisa naho ari wo mugabane wonyine ubu ngubu usigaye Kiliziya Gatolika isa niyanze cyangwa sitanashaka kuva burundu muri politiki ni Kiliziya kuri iyi ngingo itanga ibisobanuro ahubwo by'uburi kidashobora kuva muri iyo politiki yo ku mugabane ibi ngibi ngo ntabwo bibaho abagatolika bagomba kuba ahubwo muri rusange abanyapolitiki ari byo Kiliziya Gatolika muri politiki z'ibihugu bitandukanye muri Afrika ibihugu nka Afrika y'Epfo Kenya Tanzania Sudani y'Epfo na Cameroon cyangwa Congo Kinshasa ndetse n'ahandi hatandukanye n'uruhare rwayo rwagiye rugarukwaho aho Kiliziya yagiye ijya hagati igafata ijambo ku mugaragaro igaharanira no kugira urwo ruhare mu byemezo byose bya politiki ikagira yewe n'ibyisaba ko bikorwa uko ibibona igashyigikira rimwe na rimwe byeruye ko rubanda banigaragambya abapadiri bakandika bagafata ijambo mu bitangazamakuru bati turabyemera cyangwa turasaba rubanda kutabyemera leta nihindure byihuse ibingibi cyangwa sishyireho ibi na biriya nuko ku ngingo zitandukanye nayo Kiliziya Gatolika igafata uruhande rwayo igahirimbana ku kigero hafi kimwe n'indi mitwe ya politiki yariyo yose mu bihugu
mu mpamvu kiliziya yagiye igarukaho muzibatera kwinjira cyangwa gukomeza kugira uruhare muri politiki n'ibijyana n'ubutegetsi muri Afrika. Aha batanga urutonde rw'ibyo ngo badashobora kwihanganira, akaba ari byo bituma abasengeri bamwe na bamwe kimwe n'abapadiri basohoka muri za kiliziya nabo bagakora politiki. N'urutonde abo bavuga ko ruzaho ibintu nk'imiyoborere mibi kabije mu bihugu babarizwamo, guhindagura amategeko atandukanye bitumvikanyweho nk'iri hatsa yandi ari ryo tegeko nshinga hagambiriwe inyungu z'ubutegetsi na politiki kuri bamwe ndetse n'ibindi bitandukanye birimo ruswa kimwe n'ubukene ngo bwakabaye ubwo kwirindwa ibijyana n'ifunga n'ifungurwa ku mfungwa cyangwa se imibereho yazo mu magereza ndetse n'ibindi bitandukanye. Après la conférence nationale souveraine, Laurent Monsengo se croyait déjà président après Mobutu, mais malheureusement en 1998 Mobutu fut renversé par Laurent Désiré Kabila. Ces sentiments se manifestent en tout cas en 2006, à la veille des élections où Joseph Kabila Kabange est le grand favori du scrutin. Craignant que le président sortant ne soit gagnant, Monsengo appelle à un dialogue et à un report de l'élection, une prise de position qui paraît alors hostile et inquiète la communauté internationale. Mu bihe bya vuba bamwe murabyibuka hagarutswe cyane ku ruhare rwa Kiliziya Gatolika mu by'amatora yo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ku butegetsi bwa Joseph Kabila. Kiliziya ya Kongo icyo gihe yabyinjiyemo bikomeye, isabwa kubivamo iranangira ibibamba ibintu biranakomera. Kuri iyo nshuro ibya Kayizari n'iby'Imana, iby'isi n'iby'ijuru, aho ngaho umurongo ubitandukanya nawo ntureka kugibwaho impaka. Ariko byose Kiliziya Gatolika muri Kongo icyo gihe yabiteye ishoti bati ibi bintu biratureba cyane. Ntabwo igihugu cyorekanwa n'abakristo duhari dufite n'ubushobozi bwo kugira icyo tumara ngo bihinduke. Abashyize igitutu gikomeye ku banyapolitiki bakora ubuhuza bafata n'impande zihariye mu byemezo byose byafatwaga ku ngingo z'amatora n'itegeko nshinga, amatora y'icyo gihe muri Kongo Kinshasa ndetse n'ingengabihe yayo. Ibyo Kiliziya muri Kongo yabihinduye hafi croisade n'urugamba bwite, inashyigikira ahubwo ku mugaragara abaturage bigaragambyaga bamagana ubutegetsi bwariho ngo butifuzaga gukurikiza iyo ngengabihe y'amatora. Muri Afrika y'Epfo, muri Kenya, muri Tanzania, Sudani y'Epfo cyangwa se Cameroon, naho kimwe n'ahandi hatandukanye muri Afrika, n'ubundi ntabwo Kiliziya Gatolika isiba kugaragara mu guhangana bitoroshye muri politiki n'ibijyanye n'ubutegetsi, kimwe no mu bindi bihugu rero bitandukanye ku mugabane, kugera no mu bihugu ahubwo mbere ibyo ngibyo bisa naho bitashoboraga gutekerezwaho, ibihugu nka Gabon, Togo na Chad. Ibi biterwa n'iki kugaragara cyane igira uruhare mu byemezo bya politiki n'ibijyana n'imitegekere mu bihugu? Ni impamvu eshatu. Ya mbere ikaba ko ibingi bikiriziya Gatolika ngo yabibiterwa n'amahame yayo bwite doctrine. Ubwo hateranaga konsili ya Vatikano ya kabiri mu 1962, Kiliziya Gatolika yashinze ihame ngenderwaho rigira riti saine coopération entre la communauté politique et l'église en vue du bien de tous. Imibanire myiza y'abanyapolitiki nayo ubwayo igomba kubaho ku bw'ineza ya bose. Iyo rero kuri Kiliziya nyine ni imibanire igomba kubaho nabo ngo bakagiraho bahurira no guharanira ko ibintu bigenda neza. Ibyo byose rero ngo bigasobanura impamvu bataguma muri Kiliziya zabo gusa ngo bategereze ku cyumweru basomera abakristo za misa, banakurikirane n'ibikorwa by'amasengesho cyangwa se n'ibindi by'uburezi basanzwe bafitemo n'ishoramari rinini cyangwa se kwita ku bakene n'abababaye. Ibyo byose ababirebera hanze ya Kiliziya nabo batari bake batese ubwo ubundi ntusanzwe ari umukuru uhagije ibya politiki zako kanya zijyana n'imitegekere y'ibihugu, ibyemezo bitandukanye byako kanya muri politiki, kuki batabiharira n'ubundi abanyapolitiki? Si uko bakomeje gushyigikira uruhare rwa Kiliziya Gatolika muri politiki bo babyakira, ndetse muri Afrika ibyo birushaho gusa naho Kiliziya Gatolika ititeguye kubihagarika. Mu 2009 i Roma mu nteko yihariye kuri Afrika, Papa Benoît wa 16 yagarutse ku buhangange Kiliziya ifite kuri iyi ngingo ku buryo batarika iyo politiki. Ati ijwi ry'abasenyeri n'abapadiri ni nk'iry'umurinzi w'umugi, ijambo ryabo ry'ubuhanuzi rihora ritegerejwe kandi rikumvuga neza iyo bigeze ku bibazo bya politiki, ibibazo bisaba kuganira n'impande zose bireba amatora mu bihugu, ibibazo bya ruswa n'akarengane, kubangamira uburenganzira bwa muntu n'ibindi bitandukanye. Papa icyo gihe ati byose biratureba cyane. Impamvu ya kabiri Kiliziya ifite kuri iyi ngingo mu bituma igaragara cyane muri politiki ku mugabane wa Afrika ni ijyana na communion, hagarukwa ku mibanire no kungurana ibitekerezo hagati ya Papa François ubungubu n'abasenyeri b'Abanyafurika, nawe asa n'ubashyigikira cyane mu bikorwa byabo muri politiki z'ibihugu babarizwamo. Ibyo ngibyo binagaragarira cyane mu bikorwa bye Papa, ahanini byo kuzamura cyane mu ntera z'ubuyobozi bwa Kiliziya abo bihaye Imana banarenzaho kugira uruhare rufatika muri politiki z'ibihugu bakoreramo umurimo w'Imana muri Afrika. Ingero zo zanagarukwaho kuri iyi ngingo ni nyinshi cyane, ariko muri abo hanarebwa ku ba eveke batandukanye nk'uwari uwa banki Musenyeri Dieudonne Nzapalainga
uyu yahise agirwa cardinal ntabwo ari uko wenda yari umusenyeri ukomeye cyane mu bya teolojia n'imirimo ihambaye mu by'ukwemera byose byajyanye n'uruhare rwe rukomeye ahubwo yagiye akomeza kugaragaza no kugira muri politiki y'iki gihugu nacyo kitabuza ibibazo. Si les centrafricains avaient écouté le message des hommes de Dieu, on aurait pu éviter. Parce que avant cette crise, plusieurs fois, je prends le cas des catholiques, les évêques ont écrit pour dire on ne peut pas, pour dénoncer la question de gouvernance, on ne peut pas gouverner un pays avec sa famille, avec son ethnie, avec sa tribu, avec sa région. On doit gouverner en tenant compte de toutes les diversités, de toutes les sensibilités. N'urugero rumwe gusa kuri Cardinal Nzapalainga we wanagarutsweho cyane kuri iyi ngingo ariko urutonde rwo rwabarurerure mu kuzamura mu ntera cyane abo basenyeri n'abapadiri b'abanyapolitiki icyarimwe ndetse no mu bihe runaka ibyo ntibyabuze nanone kugaragarira nko mu itsinda ry'abakardinali umunani noneho papa yari yarahisemo nk'abajyanama mu byo kuvugurura guverinoma ya Vatikano. Aba barimo nka Musenyeri Laurent Monsengo ubwe wafashwe nk'ishusho y'abatavuga rumwe mu buryo butoroshye na Perezida Joseph Kabila muri Congo Kinshasa icyo gihe. Naho icyo gihe bijyanye n'imibanire byose papa icyo gihe asa n'uwabishinze Musenyeri Paul Garagher wahoze ahagarariye Kiliziya muri Tanzania n'i Burundi. Aba bose kubahitamo nta kindi cyashingiyeho ahanini nuko papa ubwe nawe abemera nk'abanyapolitiki bakomeye banabigaragaje cyane mu kibuga cya politiki zo mu bihugu bitandukanye muri Afrika. Impamvu ya gatatu kuri Kiliziya nayisa n'ikomeye Roma ntabwo ishaka na gato gutakaza ubuhangange muri Afrika umugabane w'abaturage b'ukwemera kenshi bigorana ko bashidikanyaho bakurikira cyane iby'amadini kurusha ahandi abatajya n'impaka nyinshi no kubitekerezaho nk'ahandi abakristo biza nuko nguko bagakurikira intama nziza zikeneye abashumba nabo beza. Afrika muri rusange isanzwe ari umugabane wiganjemo urubyiruko rwinshi kurusha ahandi hakaba rera hakwitwa ejo hazaza ha Kiliziya mu kubona n'abayoboke mu bice bya Afrika yo munsi ya Sahara aho abaturage basaga 70% bose bari munsi y'imyaka 30 kuri iyi ngingo naho kwitabwaho cyane kuri Kiliziya Gatolika ku buryo n'abanyapolitiki ibyo ngibyo batabibabangamiramo ngo bazabyumvikaneho. Afrika ni igice cy'isi aho buri mwaka abagatolika bashobora kwiyongeraho 70%, mu gihe ahubwo ahandi nko mu Burayi dufasha urugero aho ahubwo ngo bashobora gutakaza abakristo bagera muri 1,300,000 buri mwaka umwe wonyine. Ibyo byose rero ngo bikaba bidashobora gutuma Kiliziya iva muri politiki mu buryo bworoshye ku mugabane wa Afrika. Nyamara nanone uko bweje n'uko bukeye no ku mugabane wa Afrika ubwaho niko Kiliziya Gatolika ikomeza gutakaza ijambo n'ubuhangange imbere y'andi madini evangelique yayandi ya giprotestant harimo natangizwa n'abapastori ku giti cyabo bakayiyitira amazina bashaka agatangizwa hafi nk'ibigo bito bito bya business ariko ugahita ushiduka abakristo b'umujyi wose ariho berekeje za Kiliziya bakazisezera n'ubundi. Nini nkubiri Kiliziya Gatolika isa niyarangije kumanikamo amaboko irarekera guhangana nabo byarayigoye cyangwa se biranayinanira ikomezanya n'abakomeje igumana nabo ngabo abagiye bakagenda ariko nabo bakaba benshi ku muvuduko za paruwasi n'inyubako za Kiliziya hamwe zishobora kuzasigariraho ngaho hiberamo abapadiri nabo bisomera misa zabo ubwabo akaba ari nabo bazumva ubundi bakajya muri za kuva zabo ngari kwikorera za kompote z'imbuto batabura n'ubundi kugira mu busitani bwabo ku bwinshi. Kwivanga cyane reka ariko nanone twe kubyita kwivanga wenda tubyite nanone kubarizwa muri politiki z'ibihugu kubihaye Imana Gatolika muri Afrika ntabwo biteye kimwe hose ku mugabane. Hari ibihugu aho ibyo ngibyo byarangije gusubirwamo Burundi buri wese agira inshingano ze abategetsi muri politiki n'abihaye Imana cyangwa abanyamadini bandi n'abibyabo mu nsengero na za Kiliziya zabo umurongo ntarenguka buraho ushushanije neza ntabyo kuwushidikanyaho cyangwa kuwurenga birimo. Politiki ya Kiliziya nanone mu myitwarire yayo isa n'itomoye kuri iyi ngingo mu bihugu birimo ubutegetsi byo ngibyo butabikozwa by'uko babareka kuko ababihaye Imana bakabarizwa muri politiki aho Kiliziya nayisa n'ibibona rugikubita abanyapolitiki bayikarihana bidasanzwe nayikazibukira abagaceceka bakagenda bakituriza mu bindi bagira n'ibyo bakora bigasa n'ahari mu ibanga nuko buriya Kiliziya iheruka no kubigenza mu bihe bya vuba mu Burundi. Iyi titwaye ityo nanone Kiliziya yagihitamo ahubwo gukurikiza politiki z'ubutegetsi buriho iyo ubwo nabwo ari ubutegetsi bw'amarere n'ingengabitekerezo z'ubuheza nguni buteye ngo turi kumwe cyangwa ntituri kumwe nta hagati. Icyo gihe Kiliziya naho henshi bisa naho abihaye Imana abo bapadiri n'abasenyeri nabo bagiye bakurikira uwo murongo ikaba ari ikurikira abo banyapolitike bakabijyanamo. N'urugero rutabura no kugarukwaho ku Rwanda ko bishobora kuba ari uko nguko byagenze no mu bihe bya Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994 nubwo bigeze ku ruhare rw'Ikiliziya mu byabaye byose muri ibyo bihe ubwo ibivugwaho rumwe n'ibitaruvugwaho ibyemezwa n'ibihakanwa n'ubundi bitabura kugumaho kongeraho n'ubundi n'ibigishakishwa.
uretse imyitwarire nk'iyo bitewe n'imiterere ya politiki mu bihugu kiriziye irimo mu bihugu bisanzwe bibarizwamo abagatolika bake cyane kandi bakaba banemera ko basa nabihanganiwe ngo nibura banakomeze basenge nta nkomyi aho hakaba nko mu bihugu bitandukanye bya kiisilamu ku bwinshi aho kenshi kiriziya gatolika bahitamo kuruca bakarumira bakagira ibanga rikomeye ku buryo utanamenya ko bahabarizwa ibya politiki icyo gihe ntibanabitekerezaho ukaba utamenya ahubwo ko hari n'icyo bashobora kuba babimenyaho na kimwe cyangwa ahubwo ngo uzanamenye ko bahara ahubwo ntibigusaba ubu kuva aho uri ngo ugiye kurangura utega indege cyangwa ngo uhangayitswe n'amakuru make udafite ku bicuruzwa kuva ku kurangura kugera ku bwikorezi bwabyo niyo mpamvu Speed Freight turi hano dutanga serivisi z'ubwikorezi mu ndege n'amato mu nyanja ku butaka naho turahari mu mihanda miremire iva ku byambu bya Dar es Salaam na Mombasa dufasha abacuruzi kubona ibyo bakeneye kandi byujuje ubuziranenge ndetse tukabafasha no kubona visa zibazana mu Bushinwa dutumikira kandi abacuruzi baguze n'abantu batazi ibyo tukabibakorera bitabasabye kuza mu Bushinwa mu Bushinwa mwaduhamagara kuri guteranya 86 139 2022 193 nari Kigali mukaduhamagara kuri guteranya 205 78 086 0852. Umucuruzi ashobora gusura urubuga rwacu wa@speedfreight.rw akaba yaranguriraho ibyo ashaka akanishyura ari Kigali sibyo gusa kandi ashobora gushyira amafaranga yo kuri konti zacu i Kigali tukayambutangira ku basuppliers be hano mu Bushinwa cyangwa akaba dutumaho ashobora kandi no kutwifashisha tukamushakira abafatanya bikorwa bizewe mu bijyanye n'ibyo akora Speed Freight dufite ibiro yiwuna Guangzhou mu Bushinwa tukagira ibindi Dar es Salaam muri Tanzania ni Kigali mu Rwanda Speed Freight twese duharanire kugira umubiri ufite ubudahangarwa ibyo ni bigerwaho turi indyo yuzuye ikungahaye kandi ku ntungamubiri zose Nta kiribwa na kimwe cyakugeza kuri urwo rwego kuruta spirulina. Niyo mpamvu ikigo HFC Limited cyahisemo guhinga no gutunganya spirulina kugira ngo abanyarwanda twese tuyibone mu buryo bwizewe kandi butworoheye. Mu ntungamubiri ziboneka muri spirulina twavugamo ibyubaka umubiri ku kigero kiri hagati ya 50% na 70%. Ibivumbikisho ndetse na acid ituruka mu bivumbikisho fatty acids biri ku kigero cy'amagarama 3.6 muri garama 100 zifu ya spirulina hakabamo ibitera imbaraga nabyo ku kigero cy'amagarama za vitamini ndetse n'imyunyu ngugu hakaza n'ibikatsi fibers ndetse n'ibindi spirulina ikiribwa n'ikinyobwa mu buryo bwihariye nk'ubwo bitunga umubiri cyangwa proteine biboneka mu magarama 100 gusa ya spirulina bingana n'ibiboneka muri garama 500 zose z'inyama Spirulina ikagira ubutare cyangwa iron bungana n'ububoneka mu bisorori bitatu bya epinari hakaza beta carotene ingana n'iboneka muri karoti 18 vitamin A ingana n'iboneka mu biyiko bitatu byose by'ingano zidaseye muri spirulina potassium ingana n'iboneka mu bisorori bitatu by'umuceri calcium ingana n'iboneka mu birahuri bitatu by'amata wariye cyangwa kanwa spirulina acukubiri no kurwaragurika kuko imufasha kuzamura ubudahangarwa bw'umubiri we ikarwanya umunaniro ukabije kubura amaraso cyangwa kugabanuka kwayo ndetse n'ibindi byinshi Spirulina ni nziza cyane ku bantu bose bakora siporo kuko ibafasha gusigasira utunyangingo fatizo tw'umubiri cells inafasha abafite ubwandu bwa sida kuzamura abasirikare b'umubiri HFC Limited tugufasha kubona spirulina bitakugoye mu mujyi wa Kigali wadusanga muri City Market ndetse no kuri Chic mu iduka ryitwa Healthy Home imiriri hamye mukaduhamagara kandi no kuri 087 31 63 63 cyangwa kuri 0786 42 13 HFC Limited.